kuko nanjye ngiye kubabwira kimwe mu byo nzi nshobora gukoresha ipasi yanjye ikamera neza nkaba natera imyenda yanjye ntiyandure. Hello, muraho neza, mumeze mute? Njyewe ndaho meze neza, ndashima Imana. Namwe nizere ko muri amahoro. Uyu munsi rero nk'uko bisanzwe niriwe mu rugo, niriwe ntekereza gutera ipasi, ariko ibintu bimbayeho. Ngiye gutera ipasi, nsanga ipasi yanjye imeze gutya. Murabona ko yanduye. Nshobora gutera igahita yanduza imyenda. Ese mwebwe, iyo amapasi yanyu yanduye mubigenza mute? Mujye muri comment mumbwire, kuko nanjye ngiye kubabwira kimwe mu byo nzi nshobora gukoresha ipasi yanjye ikamera neza nkaba natera imyenda yanjye ntiyandure. Hano rero murahabona nyine ibikoresho ngiye gukoresha. Hari ipasi, hari ikinini cya paracetamol, cya kinini muzi cy'umutwe, nta nubwo gihenda kigura ngahe desa gusa, hari naho bigurisha n'ahari muri farumasi yose bibamo. Nkaba mfite na papier jenike. Ngiye rero gucomeka ka mbere kuko mbigenza, ngiye gucomeka iyi pasi ibanze ifata kariro ho gake. Nimara gufata kariro ho gake, ndabereka ibindi bikurikiye. Ndaje gucomeka ipasi. Ipasi yanjye ubu nayicometse. Noneho iyo maze kuyicomeka ndacana. Ubanza yacomokotse. Ubanza byemeye. Noneho iyo maze kuyicomeka, murabona hano iyo kano kantu kaka biba bigaragaza ko umuriro ukeneye nyine urimo uhagije. Ndarindira ishyuhe, ndarindira ishyuhe. Murabona ukuntu yari yaranduye, yaranduye bikabije. Kambe mfungura ikinini parasitamoro, ya indi ivura umutwe, murayizi mwese. Noneho ipasi yanjye yamaze gushyuha, ngiye kugikuba ku ipasi nagifashe gutya kugira ngo ntashya kubera ishyushye gikwize hose gutya. Nizere ko munkurikiye. Ndakomeza. Iyo urebye nabi urashya, niyo mpamvu ugomba gukora tansiyo kugira ngo wirinde udashya. Wasi urakihakwiza narinkwiye hose. Iyo umaze kubona ko yashyushye cyane uracomokora. Ndacomokoye kuko igishyushye nyine. Ndakomeza, ndakomeza nkubeho, ariko biba binuka shaho. Ndafata ikindi kinini, iki kibaye gito kugira ngo ntashya nkomeze nkube. Ndakomeza nkubeho, ndakomeza nkubeho ya pasi yanjye igishyushye. Ndakomeza. Namwe mujye mubikora, amapasi yanyu azajya ahita asa neza. Iyo ubonye rero nk'ubu kinini cyanjye gikwiriye hose, uhita ufata papier jenike, sorry, ugahanagura. Ugahanagura, ariko ukomeza kuvangaho na cya kinini kuko tuba twasigaye. Ntiwabasha kudufatisha intoki kugira ngo udashya, ngo biba bikomeye. Nababwiye ngo utitonze washya, biba bikaze. Ariko nyine biguha resepta nziza, ipasi yawe ikabasha gusa neza.
guteka byavuyeho kubibona ko bimeze neza. Hasi ndakutunganya nyuma murabona ya pasi yanjye ukuntisa, murabona hari icyahindutse, ntabwo igisa nk'uko yasaga mbere. Ubu nshatse natera ipasi, nkatera ishati y'umweru, nkatera iya hose, mbese ngatera amabara yose kandi nkabona atanduye. Rero ntabwo ari ibinini gusa nzi bakoresha, ndababwira n'ikindi, korgate. Korgate nayo urayikoresha uyisigaho yose hose, ukayikwizaho, warangiza ugacomeka ipasi. Iyo ishyushye uhita ufata papier jenike ugahanaguraho, imyanda yari iri ku ipasi yose ivaho. Murabona rero ko ikinini cya paracetamol kibikora neza, ntabwo ari umutwe gusa kivura, kikorera n'amapasi isuku. Munyarukire ku mafarumasi rwose mubigure, ubundi mwikorere amasuku. Murabona ko rwose gikora umuti. Murakoze rero, mugerageze ku kintu ukoreshe paracetamol cyangwa colgate, kindi nikira ngo bicarbonate yo sindayikoresha. Maje kugerageza paracetamol na colgate, nibyo nzi bibikora. Bakunzi ba Good Life Cyiza TV rero murakoze cyane, ngaho mujye hahandi abatarakora subscribe muyikore, mukore like, mukore share, ndetse nkeneye na comment mumbwire ku bindi bintu nakoresha kugira ngo ipasi gisa neza. Nzajya mbagezaho ibindi biganiro rero uko iminsi izagenda. Murakoze, Imana ibane namwe, ciao.